hano na ryo ni idirishya ariko hano ni mu gice cya dushe na toilette. Ibyose na toilette na dushe byose nabyo birimo mu nzu imbere. Yego. Iki ni nk'ikigega. Ya ni nk'ikigega harimo tanka ishobora kwakira amazi. Ubona yarimo kano kanya. Oya ubarimo nayo ndaza kubereka mu imbere. Eh. Muri dushe. Na toilette iri mobile. Ndabona arimo gaze n'ubundi. Oya hano niho babika gaze. Ni igice cyaho bogereza. Nk'utwombo cyangwa se. Koza kuko ifite akamashini kazamura amazi avuye muri ya tanka nababwiye. Eh handi hasi wanyeretse. Eh. Ariko wenda mu minsi iri imbere wenda hari igihe bizakunda tukaba twakora n'indege. Yes, rekana nyirimba suze ndetse mbifuriza gukomeza kugana neza mu muri mudukurikiranye muri benshi mbabwira mukomeze mu roho muhaye mu ronke mu gukora byose ndetse tubabwira ngo turakura kandi gukora n'ibitekerezo mutugezaho mutubwira ko mukunda inkuru zacu nyine nitwa Mwire Jason nyimukomeje kujya muwana mu bigano bitandukanye tubagezaho kumwana kuri Maisha Entertainment aho uyu munsi twatembereye twavuye mu gihe wa Kigali twaje mu nyengero zayo turi kumwe n'umusore naga ari umugabo nago njaka kumwita umugabo ako naga nzenza niba ari umugabo n'umusore utuje cyane reka tangira twibwira tugwaye ikaze ya murakoze cyane amazina ni Dushimerike yego nkaba ndumwe mu rubyiruko rwihangira imirimo nkaba horera mu kigo cya gerere indera ya tumva ibyo nababwire utanye uvuga ngo ukaba uri umusore cyangwa se ukore ibijyanye no ni ibikorwa by'iki ibikorwa byo ku like ibintu biri innovation ibintu nk'ibyo ngibyo ubwo innovation nyine ubwumva ko harimo ibikorwa by'ubukorikori hari mikorwa nyi umva ko byose ubwo byose byabishamikiye kuki bishamikiye ku mu guhanga udushya exactly yego uyu munsi rero twabasuye ku muriro kugira ngo wenda tumenye mukora ibiki ni muri urwo rwego mukora ibijyanye n'iki ya murakoze ibintu dukora byo ni byinshi ngiye kubivuga bwakwira bugacya gusa ndaza kugerageza ku kubatembereza mbereke ibintu dukora harimo projet ya mbere twise Tiny House Home Move nyine ni inzu igenda ifite amapine yego muri rusange ni iyo ngiyo projet ubundi dufokasinzeho cyane iyo nzu igenda isobanura gute mu magambo yawe cyangwa se nk'abantu mwayikoze ya ni inzu ushobora kuba wakwimura bitewe n'uko ubishaka yego aho itandukanye n'inzu zisanzwe ni uko nyine ari inzu ushobora nyine kuba wakura from one place to another place ya niho bitandukaniye yaba ngo ni inzu yimukanwa igihe cyose baye ngombwa ko wakwimuka yego iyo ni ukoreramo igishoboka ugahita uzinga inzu ukayipakira ku yindi modoka ikayitwara icyo gitekerezo cyaje gute it is big ni igitekerezo kinini cyane ntabwo navuga ko ari njye njyenyine kuko gihuriyeho abantu benshi ariko cyaje kubera urabona nyine muri iki gihe ibintu byo gukodesha inzu bisa n'ibiri kugorana cyane no kubaka inzu ni ibintu bigoye cyane bisaba gufata umwanya nyine ndetse rimwe na rimwe bigatwara igihe kirekire kugira ngo ube wagera
kuri icyo gikorwa cyo kubavuga ngo ugiye kubaka inzu. So na twavuze ati why not tutakora ikintu cyoroshye ariko ku buryo cyorohereza n'umuntu akaba aho kugira ngo spending his time akodesha inzu y'amafaranga wayasavinga then ukajya utangira wubaka from scratch ni ukuvuga ngo guhera hasi nyine ukagura iryo pine nimba ushaka akadirishya no gutyo nyine ukagenda ugura agakoresho by details noneho mugatangira mugateranya nyuma yaho muri ubwo buryo yego muri iminsi urabize ko inzu koko wanabivuze neza uravuga ati inzu muri iminsi zirahenda cyangwa se ubukode burahenda ahubwo umuntu ashaka kwibaza ngo nkanjye ku rugero wanjye ngende umusore niba wenda ashaka kuba mba wenda nko mu nzu wenda ibyumba bibiri wenda na salo ubwo birashoboka ko niyo modoka wenda bigomba kuba ifite inzu wenda ibyo bintu cyangwa se ibyo bikoresho njye naba mfite ku giti cyanjye ese mufite ubu n'ubushobozi bwo kuba wenda mwakubakira nk'umuryango wenda nk'umugabo n'umugore cyangwa se nk'abafite wenda nk'abana nka batatu nabyo birashoboka birashoboka impamvu twakoze iyo tiny house ndaza kuyibereka ni nka sample twabanje gukora kugira ngo nyine turebe ese koko dushobora kuba twakora iki kintu ese nimba twagikora shobora kuba twakora n'ikirenze kingiki yego nicyo kibazo twabanje kwibaza rero twarayikoze bo hari n'indi nayo nimubi byemera tuzayibereka nayo nini iri ku buryo ishobora nyine kuba yakwakira umuryango yego iyo tin house ifite ingana gute yakwakira abantu bagana gute iyo ya sample iyo sample abantu bane bayiraramo abantu bane yego ubwo irimo ibikoresho nyenerwa byose umuntu yakwifashisha ya irimo ibikoresho ariko iri mu gice cya cy'ubusiribateri cyane cyane kuko nicyo twibanzeho nk'umusore bivuga ngo ubwo haba hari ushaka kuba ufite ahantu ushobora kutereka wenda iyo gaze ufite ahantu akabati wabikamo wenda utwo dusani wayo dufite ufite ahantu ushobora kuba wenda watereka ikara yawe wayo ifite ubwo ifite ahantu ushobora kuba wenda mu bwiherero uramutse ubukeneye ibintu nk'ibyo byose nshaka kugira ngo none tubinjiye neza cyangwa se ngire utuntu nkwibariza nyuma yo mumaze kubikora cyangwa se nyuma yaho mumaze kugira icyo gitekerezo abantu mwaganiriye nabo babyakiriye gute ntabwo twigeze tugira abantu benshi bayireacting ahubwo iyo yindi twakoze niyo isa nk'aho abantu bagiye bakomantingaho cyane bavuga nyine bo nyine babona ko nyine ni ibintu bidasanzwe bitamenyerewe mu Rwanda yego avuga ati si iyo nzu twayikura hehe bona ntabwo navuga ngo bagiye details ngo bashake kumenya byinshi kuri byo ariko nyine abantu byagiye bibatungura tu yego nyemerera ko nanjye ndi umwe mu bantu ufite cyangwa se ufite amatsiko yo kubanza kureba iyo nzu niriza kubanza kureba cyangwa se tutari kuganira unyemerere tuhagere tubanenda tunayirebe turebe ibice byayo turebe inyuma haho tuze kurana n'imbere haho hono tuyisobanura abantu hono barimo kureba kuko abantu barimo kwibaza ngo ese iyi nzu imeze gute cyangwa se inzu iteye gute nyemerera ahubwo tubanze tuhagere tuharebe si byashoboka cyane nta kibazo ndahabageza pe reka tuhagere yes twe tubabwiye ko tugiye kugera kuri tere cyangwa se tugiye kujya kuri field aho ibikorwa babikorera ndetse kugira ngo tunasobanukirwe cyangwa se tunamenye byinshi kuri iyi nzu yimukanwa muri kubona iyi nzu ni inzu ubona ko uyirebeye ku maso ni inzu ubona ko atari nini cyane ndetse ubona ko ifite amapine abiri ni inzu ubona ko iteye amarangi ni inzu ubona ifite amadirishya y'ibirahure ni inzu ubona ko mu mpande zayo naho ifitemo utudirishya natwo dutandukanye nshaka kugira ngo tugende turebera mwe cyangwa se dusobanurire akantu ku kandi yego urebe imbere yayo dutangirire imbere yayo nk'uko nari nabwiye iyi ni groupe bita Olali yego ikaba nyine ikora ibintu biri tekinike
hanyuma rero iyi ni ya projet nababwiraga twari twaratekerejeho tukanayishyira no mu bikorwa rero nk'uko mubibona ni sample yego hanyuma ni gutya twashatse kukadesigninga duhereye imbere hano ni igice cya mbere ahangaha akamubona ni na gastoke ka gaz hano ushobora kubikamo gaz ugafungurira ko tukarebe ndabona arimo gaz n'ubundi hano niho babika gaz impamvu twagennye ingani ya gutya ni uko nyine ari akabasiri bateri gusa umuntu ashobora guduha komande tukaba twakorana hanini ashobora kuba yabikamo gaze nini yego yeah. kugera ku biro nka cumi na bingahe na bibiri nabya bindi byo hejuru nabyo twa birashoboka cyane yeah. ubwo aho ni ahabiko ubwo iyo gaze ubundi ubwo niikoreshwa wenda mu guteka kuba washyushya utuntu yego ubwo none ubwo turaza kugera none tubafunga nta kibazo hanyuma ahangaha ho naho ushyiramo amazi yo gukoresha mu gihe yagushiranye ushobora kuba wakoresha umupira cyangwa se arozwari cyangwa akandi kantu kose gafite umunwa kwa kuna amazi agushirana nyine uri nko mu nzu iki ni nk'ikigega ni nk'ikigega harimo tanka ishobora kwakira amazi ubu nayo arimo kano kanya oya ubu arimo nayo ndaza kubereka mo imbere nitugerana gutyo rero ubwo hano bivuga ngo ibifite ingano ya tanki ingana gute bo ntabwo kubera ko ari sample ntabwo twavuze ngo hajyamo ingano y'amazi angana gutya gusa umuntu we akeneye komande akavuga ati ashaka nyine niba ari litiro wenda igihumbi niba ari litiro wenda ibihumbi bitanu bitewe n'uko wabyifuza hanyuma umuntu ashobora kwibaza iki kintu gikozemo iki niba atari ko yandi ya orojinari aha ngaha rero sinzi ntabwo apfa kuboneka ku masoko y'inaha baritumijeho yego ubwo tukaza ku ruhande rwo haruguru naho ku ruhande rwo haruguru nk'uko mubibona ni mu rubavu iri ni ipine nk'uko mubibona gusa ifite za moritiseri kuko nazo twazishyizemo kuko twagiye tukavugurura kenshi kuko bwa mbere twagakoze ari kugenda kuri kaburimbo ariko nyuma tuza kubona ko twazajya dukenera kujya mu mihanda y'imikuku cyangwa se imihanda mibi biba ngombwa yuko tugahindura dushyiramo moritiseri hanyuma aha ngaha muri kureba ni sitoke sitoke ushobora kuba wabikamo ibintu by'ibiryo ibintu byo guteka yego hano ni idirishya iyi ni idirishya ushobora kuba wafungura hano mu gihe ushaka nk'akayaga hanyuma hakinjiramo akayaga noneho mu gihe cy'umugoroba ushobora kuba wibagiwe gufunga hano hari akayungirizo ni akayungirizo ntabwo ibintu bishobora kuba yakwinjiramo imbere yego ikindi ushobora kuvuga ati ushobora kujya mo imbere ndaza kubabereka ukavuga ati nshobora kubona buri mwuka hano hari ibintu bituma mu nzu hagera umwuka hagahumeka gake gake ahangaha yego hanyuma aho ngaho ni inyuma nyine inyuma iyo kari mu muhanda bino ni ibinyoteri nabyo biraka ku buryo nyine umuntu uri inyuma abona ko ushaka kujya mu kindi cyerekezo cy'undi muhanda hano naryo ni idirishya ariko hano ni mu gice cya dushe na tuwarete byose na tuwarete na dushe byose nabyo birimo mu nzu imbere yego uko mubibona iyi ni made in Rwanda yego reka ubwo dukomeze ari imbere turebe n'imbere nushakomeza tujye tuhagera yego imbere naho murimo kuhabona kano ko ni agasitoke naho ni sitoke ushobora kuba wakuba nyatoya naho ushyiramo nta kibazo yego ushobora kuba uri hanze hano uri kwifatira akayaga na hano ushobora kuba wacomekamo ubwo umuriro ucaginga yego hano harimo umuriro hano umuriro ujyamo ni bwoko kiho
Hano njyaho ni wa Panasonic. Ni umwe mukoresha hano? Ziri hejuru, hanyuma ifite batiri zayo ibikamo umuriro, nazo ndaza kuzibereka. Bivuga ngo utafite na Panasonic ushobora kuba wakoresha ari umuriro usanzwe wawe se ukajyamo? Ntabwo twashyizeho ubwo buryo, ariko bibaye ngombwa nabyo twabishyiraho. Yego, mu gihe umuntu ashaka kuyigura? Oya, niyo yayigura ifite Panasonic na batiri, ntabwo yakenera umuriro usanzwe. Yego. Kuko ziracaginga. Yego. Hano ni ubwo twinjiye mo imbere. Ni mo imbere. Ubwo ukinjira mo imbere tuhise duhinguka kuri gaze. Duhingutse kuri gaze. Iyi ni gaze ifite amashyiga abiri. Yego. Nayiberetse inyuma, ushobora kuba wayikoresha mu gihe ushaka gushyushya ibintu cyangwa se ushaka guteka. Wayifashisha. Yego. Hanyuma n'ahangaha ni igice cy'aho bogereza nk'utwombo cyangwa se koza, kuko ifite akamashini kazamura amazi avuye muri ya tanka. Nababwiye handi hasi wanyeretse. Hanyuma ukaba wakoza ibyombo. Yego. Ayo mazi ni andi n'ubundi ari muri ya tanka? Ni yandi aba ari muri tanka hasi. Yego. Hanyuma hakaba n'akantu gasohora umwuka w'ibiryo mu gihe utetse, kugira ngo utaza kukubana mwinshi. Hano hari akabuto kaho uhita ugenda uzamura. Ubwo biri gukora? Ya, ubu biri gukora. Ubwo mwuka n'undi urazamuka hejuru mufite uburyo mwabyesitaye. Hanyuma uwo mwuka ushaka kwibaza ngo ujya hehe? Uwo mwuka hano hari akantu kawusohora, ni akangaka. Aka niko gasohora umwuka uba uri mu nzu nyine. Yego. Udakenewe, utari necessary, uba urimo hariya mu gishushe twakwita nk'aho ari mu kikoni. Ubwo mu nzu ndi kubonamo, ubwo ndakubonamo n'akabati k'ibyombo. Harimo n'akabati k'ibyombo, hano ni amatara. Ndabona no hanze naho hahita yaka. Ushatse naho ninjoro akunda kwaka cyane. Hanyuma hano naho kuba wabikamo amasahani, ibikombe, cyangwa se n'utundi tuntu. Hanyuma naho twahakorera agatara kaho, ushobora kuba ari ninjoro ukaba waricana. Byose birashoboka. Ukarebamo neza. Yego. Nkuko nari nababwiye rero, iyi nzu ishobora kuraramo abantu bageze kuri bane banarenga, ahubwo bitewe n'uko mubyifuza, bitewe n'abagusuye. Ubwo hano hashobora kuba harara abantu no hasi. Ubwo ako kwejo nako ni agatanda? Niki ni igitanda umuntu ashatse ahita kiryamisha hano. Uko kimeze ugahita ukiryamisha nk'iki agahita haba hanini. Ubu se ko nzi neza ko abantu muri iyi minsi basigaye bafite umubyibuho udasanzwe. Ubu hano hantu haryamo nk'umuntu ufite ibiro nka 80. Aha ngaha nta kibazo rwose, hari ibyuma bikomeye niyo waza ukagira. Ubu niwo waba ungana na nyina wa Mbogo waryamo? Niwo wabyiniraho nogo. Cyangwa se Mukarujanga? Nogo kago. Hanyuma iki gitanda nacyo iyo ushatse uracyongera. Kikaba kinini. Yego. Ubwo ni matora yabugenewe. Ukaba waryama. Ikindi nko ku bantu baba bafite akazi bashaka nko gukora. Gukorera nko mu rugo. Yego. Abantu beditinga, abantu bafite waka, bafite ibintu byinshi bitandukanye. Abantu nk'abajado bafite akazi kuko. Hano hari imeza. Ubwo iyo ni ofisi? Isa nk'ijya mu rukuta, uyimanura hariya hanyuma ukayishyiraho gutya, ukaba wakoreraho ibintu byawe. Harimo na interineti by the way, byose wakonekitaho ugakora akazi. Yego. Ikindi kintu cy'ingenzi nakwibagirwa kubereka. Icyo gice cyo hejuru harya bwo nacyo ni igitanda. Iki nacyo ni igitanda. Yego. Ni uko hari uburyo twise emergency, uburyo bw'ubutabazi bw'ibanze. Yego.
hano hari ahantu ho gusohokera mu gihe ubuye n'ibyago ni inzira y'ibanze yihuse ushobora guhita ubwo ni mu mapine yego ushobora guhita umanukamo hasi mu gihe kuko n'inzu ishobora kuba wenda ifashwe n'inkongi yego ubuze uburyo wasohoka mu nzu yego aho umuntu wese yacamo bo sinzi niba abantu bose bacamo gusa umuntu byibushye byagorana byagorana gusa hakubwo yacamo ibintu bikomeye umuntu wese umva arasesera kabisa yanacamo dayanacamo hanyuma umuntu nzu byibushye cyane ra iba ahita useseramura mukarujanga karujanga yacamo hanyuma ni imwe muri product za Olali Group gusa turacyafite n'izindi projet ziri imbere yego hano ikindi gice gisigaye gisa nk'aho ari icya nyuma ni muri douche na toilet iri mobile yego iyo urangije kuyikoresha bayiteruramo akaryango ko mbona ari gato ko gashobora kuba kakwiyongera ko muri douche ubwo nabwo byaterwa n'umuntu na komande yatanze yego byaterwa na komande yatanze kuko iyi ngiyi uko nakomeje kubabwira ni sample gusa twakora n'izindi ngari ziruta izi ngizi hanyuma ibikoresho twagiye dukoresha na byinshi ntabwo bipfa kuboneka hano mu Rwanda birahenze biracyahenze yego ubwo wenda tuzagenda tureba hari utuntu ndi kubona hasi tumeze nk'amatara amatara utungutu utu ntabwo ari amatara ahubwo ni utumikoro nk'umuntu ukunda umuziki ashobora kuba yaza akaba yakonekita akaba yacuranga bivuga ngo umuntu bisaba kugira ngo uzane ikintu ukonekitingaho gusa nta kindi yego abantu bakunda umuziki nkanjye rwose hano mwashubijwe kabisa ikindi nta mutangira ntaberetse na n'uburyo bwa sisiteme bukomeye cyane iyo ni batiri ni batiri ebyiri yego zakira umuriro zikawubikamo igihe kirekire yego bivuga ngo n'aka kanya ubu iri kubika umuriro iba iri kucaginga oke ahantu aho rero bashobora kuba sitoke yihariye sitoke yihariye bivuga ngo uyu muriro nibura ushobora kuba yanawubika mu gihe kingana n'umwaka ushobora kuba ukoresha nta kibazo yego epfo kudacumeka ibintu byinshi cyane kuko iyo ucumetse ibintu byinshi cyane ni nako ushira vuba n'ubundi ugashira ariko ikintu cy'izuba ryo rihoraho nyine ntacyo ntabwo kinjiyemo neza yego kinjiyemo mu gihe rero ibyuma byapfuye na hano ushobora kuba waza ukareba ikibazo gihari hari n'amafi zibura izo ni interebuteri urumva ari ibyo amatara nayo umuntu yishyiramo uko bishaka yego amatara biterwa n'ayo ukunda nayo urayahindura iriya tuwarete yose ntabwo ishobora kuba yagira nk'umuntu utari mwiza mu nzu byo bigenda bite bo kugira ngo ibiba byiza ni uko iyo imaze kuyikoresha kubera ko ivamo byaba byiza ugiye uhita uyisukura uyisukura ako kanya yego iyo myanda nayo ifite ahantu habugenewe ijya bo kubera ko iri muvabo ushobora kuyiterura imeze nk'agakapu ubwo ni za zita mobayiro toyireti ya mobayiro toyireti ukaba wajya mu bwiherero rusange hanyuma ukaba washyiramo aho byagenewe yego ubwo ndumva iby'ibanze mu nzu birangiye yego nyamuneka mbibutse ko inari sampo ndetse iyo gaze yo ntabwo ishobora kuba yakoresha nk'umuriro w'amapano soleye n'ubundi gaze kubera ntabwo twigeze twinsitaramo uburyo bwa pano iri yasitaye ku buryo ikoresha gaze isanzwe ariko nabyo birashoboka nta kidashoboka muri Olali Group
Yego. Byose. Biterwa n'ubushobozi bw'umuntu cyangwa se oda yatanze. Yego, yego. Ah. Ubwo ni handi umuntu ashaka kwibaza ngo igiciro cyacyo cyo mukigena gute? Biterwa nuko nibintu umuntu yifuza nibintu biri buze gukenerwa kugira ngo hakorwe icyo kintu icyo cyifuzo cy'uwo muntu ashaka. Yego. Aka kamuduka koko gakora iki komora nako mushaka kubana ko mufite ibyo mwakageneye. Aka kamuduka nako ashaka kukareba inyuma kagasuzugura. Yego. Ariko mu byukuri aka kamuduka ashobora kwikorera ibintu bikaruta cyane. Mwihangane imvura irimo kugwa rwose kutunyanya kandi nako tugomba guhagarara. Nta kibazo. Eh. Gashobora kwikorera ibintu byinshi cyane biruta ubushobozi bwako. Yego. Nicyo karemewe rero. Bivuga ngo ushobora kwimukana inzu yawe ariko ugashyiramo n'ibikoresho. Yego, kashobora neza ko ushobora kuba byakenerwa. Eh, kagutwaza cyane. Nko kwikoreramo wenda nk'ibintu wenda nk'iby'umuziki ugiye nko gucura nko mu gitaramo. Yego, yego. Kwikoreramo ibintu wenda bishobora kuba bitameneka cyangwa se bitagira ikindi kibazo. Reka tuze kuganira mu kanya noneho turebere hamwe igitekerezo cyavuye cyangwa se turebere hamwe ibindi bikubiye mu bibino bikorwa mwakoze. Yes, tumaze gutembera yatweretse byinshi bikubiye kuri imodoka yimukanwa cyangwa se isampo y'imodoka nziza cyane ndetse ifite ikoranabuhanga naryo ritangaje. Nshaka kugira ngo atubwire icyerekezo bafite cyangwa se intumbero yabo. Intumbero mufite ni iyihe? Olali Group ni igitekerezo cyashinzwe n'urubyiruko ariko rufatanyije n'abantu bakuru basanzwe bamenyereye ibintu bya technique. So rero intego yacu yego no gukora ibirenze ibingibi, tukagura tukaba twakora amazu menshi y'amatine muri size zose. Ntabwo rero bihagarariye aha ngaha, rero turacyakomeje. Tuzagenda dukora ibindi bikorwa byinshi kandi byiza, ndabizi ko abantu bazabikunda. Ntigeze kumva ngo mwe mufite n'igitekerezo cyo gukora n'indege, byaje kugenda gute? Igitekerezo cy'ingenzi cyari gihari ariko ntabwo byakunze, ntabwo bisa nk'ibitemewe. That's why nyine twabaye tubihagaritse. Ariko wenda mu minsi iri imbere wenda hari igihe bizakunda tukaba twakora n'indege. I don't know. Igendamo umuntu umwe. Oya, twanakora. Cyangwa mushaka gukora Boeing. Tuzakora na Boeing, ntawamenya. Izabure radari iture hasi. Oya. Nyine bitewe n'ubushobozi tuzaba turiho. Dushobora gukora indege ishobora kujya ku rwego rwo kuba yahangana ku masoko n'izindi zose. Ibintu byose birashoboka kereka. Yego. Uyu munsi biragoye cyane mu rubyiruko kubera ko benshi barimo n'abashomeri, benshi barimo nta kazi bafite, cyane cyane ko ngo n'ubukene buri kuvuza ubuhuha hano hanze. Iyi nzu uyiramutse none ku giti cyawe cyangwa se ku giti cyawe ndamutse nyitegereje, ubona ko ni inzu ishobora kuba itagura amafaranga. Ntabwo igura igihumbi kubera ko uyu ntago ari seri ry'imineke. Yego. Ntabwo yajya kugura ibihumbi bitanu. Ntabwo ari ibiro bitanu, nako ntabwo ari ibiro bitatu by'isukari, dore ko yanahenze. Iyi nzu biragaragara ko ifite agaciro kanini mu buryo bw'amafaranga. Ariko umuntu ashaka kwibaza ngo ni iki kintu kizatuma umuntu ushobora kuba yikeneye cyangwa se ushaka kuba yenda yayikoresha, bizatuma nyine atinyuka kugira ngo abagane niyumve yuko amafaranga ari menshi. Mbo ikintu cya mbere namubwira, ntagire impungenge kabisa, ibintu byacu birizewe. Niba afite n'impungenge yazaza akatugana hano dukorera indera. Adafite ubwoba. Adafite ubwoba tukamwereka buri kimwe cyose, hanyuma niba ariyo yashimye tukaba twavugana nawe. Yego. Cyase akatanga komande tukamukorera ibyo yifuza. Hari umuntu ejo ndi wa restaurant arambwira ngo ushaka kwamagana ubukene ngo niba udafite ngo amafaranga yagura imodoka ngo ugomba kujya mu Kagera ngo ugahagara ngo imbere y'imodoka nshyashya ukabaza ngo nk'imodoka igura ngahe. Ngo nyine ngo uri kwamagana ubukene kubera ko hari akwinjiramo nta mafaranga y'insurance bakwishyuza, ukagira ugahagara ku modoka ya 0 km ukavuga ati
ati imodoka ati ni igitangaza neza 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 ahubwo nyeka ko ubwo bukuru yubukene gute se kuko we bari kukubwira imodoka igura miliyoni 70 nyine urabyumva nyine ukagira ubwoba ariko kuvuga ati ati nago mwagabanya ahubwo giye kurubyumva yakicaye hamwe ahubwo gakora niba ari iryo gara karigura cyangwa ngorofani whatever bintu nyine bigenda bihinduka tu ko tuzi neza ko ku myaka niwe 25 y'umusore w'i Kigali abigoye kuba n'abakorera wenda n'ibihumbi wenda tuvuge ngo wenda 300 nabo ko ari bake ni gute uzajya kwishingirira kugujya kugura imodoka sataragura bitagoye ahubwo ni ibintu tubamo nibyo bituma ahubwo ubuzima butugwa uhagarara mu Kagera ugaciye miliyoni kuvuga ngo umuntu ugiye kugura imodoka mu Kagera niba imodoka ihagaze miliyoni 70 byanga byakunda ntabwo bafite miliyoni ziri munsi ya 50 kuri konti nazo zitagize ute zidafite ikibazo birashoboka ahubwo nuko nk'urubyiruko twakunda kwangiza igihe cyacu ariko byakaba byiza tugiye dusavinga nubwo bidakundira bamwe na bamwe ese ni gute umuntu afata ibihumbi 300 akabijyana mu kabari bwo umuntu barabifite se nyine exactly ngo nzabona aba yabikuye ariko mu by'ukuri yakayasevinze akaryaho makeya ubundi why not ashobora kubaka ikintu nk'iki ngiki cyangwa ikirenze iki ngiki cyakaza tukayamufasha tugakora ikintu nk'iki ngiki hari uburyo bwo korohereza umukiriya cyangwa se uwakugannye ya nabyo dusa nk'abari kugenda babyigaho kuko umuntu yakwishyura mu byiciro yego nabyo bibaye ngombwa nabyo ni ibintu byo korohereza ku buryo niba avuze ngo inzu yindi ihagaze wenda nka 15 n'urugero nanze ntabwo ari kwigura ariko ukavuga ati nibura mu myaka nibura nk'itatu yashobora ko wenda twagukorera n'uzo wenda ukajya wishyura mu byiciro yego ibyo nabyo niyo mwana bitekerejeho ni sawa tugana ku buzozo ikiganiro cyacu ku myaka ye cyangwa se ndabona utari mukuru cyane bakiteza imbere cyane cyane ko n'ibitekerezo wenda cyangwa se itegezo mwagize nk'uko mufatanyije ni ibintu byiza ukangura ikirundo urubyiruko cyangwa se abandi mu myaka nk'iyawe urakoze cyane ikintu cya mbere ni ukutitinya bakigirira icyizere ikindi ntibagapfushe igihe cyabo ubusa bajye bahora bavumbura ibintu bishyashya kuko ibintu byo kuvumbura byo biracyahari ni byinshi cyane yego ikindi bajye bakora ibintu nyine batekerejeho kuko ikintu njye nkunda kubona mu rubyiruko rw'iki gihe bakora ibintu batabitekerejeho nyuma bakicuza bivuga ngo bino bintu warabyize wabyigiye hehe cyangwa se ni igitekerezo cyakujemo urabya Afrika ni ibintu biraho ntabwo mvuga ngo narabyize gusa icyo nakubwira cyo na harimo n'impano yego ni ibintu nkunda kabisa ibintu biri technique ariko nagiye mbifashwamo n'ababyeyi bakanshyigikira bakabikunda so na it's not much yeah kako biragoye kubona imodoka nk'iyi ku buryo umuntu azi ko kwambika mu rotisseri mu modoka ku buryo izi neza ko itagomba kuba yagenda wenda kubita mu mikuku biragoye kubona umuntu ushaka kuba ashaka gufata panosore ukayinstara hejuru ukayishyiramo umuriro mu nzinga na gutya nabyo ni ibintu bikorwa n'abake ntabwo ari ibintu umuntu aza ngo atekereze nka hita bikora nayo bisaba n'amashuri ariko nyine umuntu nyine kuko ibintu byose biraharerega birahari ushobora kujya kuri internet ukaba wareba amatotore y'ikintu ushaka runaka ukakihuguraho mu gihe runaka hanyuma ukaza ukabyaplika ari byo mubona nyine twakoze hano yego nk'urugero nk'iyi nzu cyangwa se inkuno sample mu batweretse yabafashe igihe kingana gute kugira ngo muyubake ndakeka bara twaratangiye 2019 COVID isa nkaho igwamo dusa nk'abahagaze gato ariko ntibyadukoma mu nkokora kuko ndakeka yigeze no kugira umusaruro itanga muri icyo gihe cya COVID kuko hari abantu COVID yasanze bari hano muri ibi bice biba ngombwa yuko tubakodesha mubacumbikiramo by the way bari n'abanyamahanga ubu inzu wayikodesha ubu ngubu bakubera ari sample biragoye
yego biragoye cyeka ari umuntu uza ahita ayijyana akora umushako zakavuga ati kiyitandara kugira ngo nyumve ko gikomeye yasa kujya mbanze maryame hano hano nk'icyumweru okay uwo nta kibazo aya kizafunikihe nageze mu rugo nta kibazo pe ni ukwezi twakumuhaga ariko ari umuntu ufite gahunda twayimu mu buryo bwa tekiniki iri musigize ikibazo cyangwa se harakano kata nyine kagize ikibazo mu buryo umwe cyangwa umuntu se muri tekiniki mufite abantu bashobora kuba bishinzwe kuburyo bahita bagutabara cyangwa se baza kubigukorera ya murakoze orari group nko nakomeje kubabwira ni imwe muri group ifite abatekinisiye benshi hari abashinzwe iby'amashanyarazi hari abashinzwe n'ibintu bitandukanye so uradukontakta then tukatubwira ikibazo ufite twohereza abatekinisiye bacu bagafixe icyo kibazo. Reka mabwire ko muri description ndaza gushyiramo nimero ya telefone yabo kugira ngo muramutse mubakeneye cyangwa se mushaka gukorana cyangwa se mushaka ibisobanuro birambuye cyangwa se byimbitse ndaza kwibashyamo kugira ngo muzavugane nabo. Busoza ku kiganiro cyacu wakangurira iki cyangwa se wabwira iki abandi bantu bafite Imana ariko bakaba bitinya? Nababwira ntibacike intege bakomeze bakore igihe cyabo kizaza ibintu byabo bibise nk'ibimenyekana bakore cyane tu yego reka nzo kiganiro mbashimira ndetse mbabwire ngo ufite Imana cyangwa se ufite ibikorwa bishobora kuba biganisha ku iterambere nawe ubwo ushobora kuba duhamagara tukazagusura tukaganira nawe nk'uko umuvandimwe yabikoze ndetse mbarayikira gukurikira n'ibindi biganiro tubageza hano kuri Maresha Entertainment njye nitwa Muhire Jason ibiganiro byo nakagaruka ciao ciao.